rero nongere ngo hikaze wowe ukurikiza Rara Magazine TV na nagushimira kuba ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi tugenda tubagezaho ariko nkwibutse yuko kuri www.akadomozararamagazine.com n'ubundi niho uri gusanga amakuru agezweho mu mikino ndetse n'imyidagaduro ikindi kandi ku bantu mufite ibirori ku bantu mufite ubukwe ku bantu mukeneye amafoto cyangwa amashusho y'ibihe byanyu bitandukanye abahanzi mukeneye ko mukoresha amashusho y'indirimbo abamodo mukeneye amafoto nk'ibisanzwe igisubizo cyabonetse igisubizo neza ara pictures ibyo byose turabigufashamo bijyanye n'amafoto ndetse n'amashusho kandi tubikora kinyamwuga tukabiguhera igihe kandi tukabiguha ari byiza nk'uko nawe ubyifuza ari byiza ikimenyimenyi urebe n'ishusho yacu nakubwira yuko idafite akazi kenshi kaba kayikozweho ariko urebe uburyo isa urahita biguha noneho ishusho y'uko ari filime yawe turi gukoraho cyangwa ari amashusho y'indirimbo yawe turi gukoraho ari ubukwe bwawe turi gukoraho uburyo twakora bukaza bumeze jya kuri Instagram ushake Zara Pictures 44 ubundi urebe ibikorwa biba byarakozwe ushobora no kutwandikira inbox ubundi tugatangira gukorana gutyo icyo utagomba kwibagirwa cyo ukora subscribe hano kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi ndi kumwe n'umusore aha ngaha n'ubundi ni talk show tuba twiganirira tugenda turebera hamwe iby'ubuzima tubamo bwa buri munsi ibyo duhura nabyo mu buzima bwacu ariko nawe ushobora kuduha igitekerezo cyawe ubinyujije muri comment ukatubwira uko ubyumva kugira ngo mbere na mbere watangira wibwira abadukurikiye kuri Zara Magazine TV murakoze amazina yanjye nitwa Valens Habimana Kabayiza yes Valens Habimana Kabayiza kugira ngo iryo zina muribike ahantu muzajya mumubona kenshi kuri kamera za Zara Magazine TV tugenda duhana ibitekerezo ku ngingo zitandukanye tuba dufite uyu munsi rero Valens tugiye kwibaza ku kintu cyitwa ishya mu buzima tubamo bwa buri munsi usanga abantu bavuga ngo bangiriye ishyari burya yangiriye ishyari uyu nguyu ni umunyeshyari ariko hari abantu batabasha gusobanukirwa ngo ese ishyari ni iki ese umunyeshyari ni nde uzamubwirwa ni iki hari n'igihe ngiye gahita nshobora gusanga ndi umunyeshyari ariko ntabizi ku buryo ushobora kunyita ngo ndi umunyeshyari nkanakurakarira cyane nkumva uranansebeje kandi mu bigaragara ndi umunyeshyari ibyo ni byo tugiye kuganiraho uyu munsi kugira ngo tubisasanure nawe ushobora kuduha igitekerezo cyawe muri comment ikindi kora subscribe kandi no kuri iyo nzoga ubundi we ku giti cyawe nka Valens ariko kuko ushobora kuba tutabyumva kimwe cyangwa utabyumva kimwe na Kasimo cyangwa n'undi uri kureba iki kiganiro wumva ishyari ari iki ishyari kuri njye ishyari ni ikintu numva ko ari ikintu kinini cyane gikubiyemo ibintu byinshi ariko mu by'ukuri ishyari njye numva ko ari ibyiyumviro bibi umuntu agirira umuntu cyangwa se agirira abantu bigendeye ku mitungo wenda afite cyangwa se ku bikorwa bye byiza cyangwa se iterambere agezeho noneho akumva yuko uwo muntu atabikwiye ahubwo yumva yuko byari bikwiye uwo muntu muri rusange ni ba bantu ibyiza byose baba bakurura bishyira yes ni ukuvuga ngo hazamo no kwikunda nyine kumva ko cya kintu gahita agezeho cyangwa se runaka agezeho ntabwo yari agikwiye kuba icyanjye akumva yuko we ari we watera imbere wenyine cyangwa se ibyiza bye bigenewe hari akantu uvuze nkunze nanjye numva ko mu buryo numva ishyari ari cyo kintu kinaremereye ni umuntu uba wikunda njye naje gusanga ahubwo nanabivuze mu magambo make naje gusanga ishyari ari ukwikunda ni selfishness wa muntu wicara akumva ibyiza byose niwe bigomba kuba biriho yabona Valens yambaye urukweto rwiza agahita avuga ati grace si urwo yatiriye yakigurira inkweto imeze kuriya kuko atekereza ko inkweto nk'iriya ahubwo ariyo wagakwiriye kuba yambaye aho kugira ngo abe ari Valens uba uyambaye bigahita bijyana no kwibaza ngo ese umunyeshyari ubundi uzamubwirwa n'ikintu umuntu umeze gute usibye kuba yikunda mu buzima bwa buri munsi tubamo hariho abantu bameze gutyo baba bumva ibintu byiza byose bigomba kuba ari ibyawe ushobora nko guhurira ahantu wambaye neza kumurusha agahita kwanga akenshi burya umunyeshyari ntabwo yihishira wenda bishobora kubamo yuko bishobora gufata nk'igihe kinini kwihishamo
bikagorana kuba wamuvumbura ariko nyuma uza kumuvumbura uti kubera iki kenshi uzasanga umunyeshyari ni wa muntu niba se wenda urimo uramubwira wenda proje zawe cyangwa se imishinga ufite ya hazaza none wowe aho kugira ngo nibura uhe igitekerezo gisupportinga agatangira kugusenya akakumvisha yuko cyakintu atari cyo utakigera akubwira ati iki kintu kiragoye ntabwo ibi ngibi byasaba mbinga neza mu by'ukuri ahubwo ndumva wakora ibi no kuvuga ngo kimwe mu bintu bizakubwira yuko n'umuntu ari umunyeshyari ntago azagushyigikira mu kintu cyawe na kimwe cyiza kibaho yes n'umuntu uzabwira atari ko ngiyewe ndashaka wenda gukora umushinga runaka sama frank uzayakora ariko nta mafaranga ugira wenda nzafata kredit muri banki gutya gutya ugahita atangira kukubwira uburyo bidashoboka ese urajya muri ibyo kubera iki ese kubera iki nyine ikintu cyiza ukamubwira ati wenda ejo ufite ubukwe akaba gase urajya gukora ubukwe ufite amafaranga yo kuzatunga umugore nawe kwita ikintu cyose cyiza umubwiye ahita akumvisha uburyo kidashoboka ariko noneho ntabwo birangirira niyo wakigezeho ni wa muntu uhita gutera umugongo tuvuge n'urugero nimba umubwiye ati ngewe ngiye gukora YouTube akahita akubwira ati se biriya bintu wabihariye ababikoze warabijyamo gukora miki utazabishobora uzakurayo ibikoresho uzagira ute yabona ejo wakoze ikiganiro cya mbere ikintu cya mbere akubwira nta nubwo akubwira ati kuraje bizaza ntabwo ariko kosora ngo amashusho n'amajwi yawe ngo biracyafite ikibazo nanakubwira ati ok ni ikiganiro cya mbere bizaza komeza ugerageze ugahita akubwira ati ariko ibintu regana nakubwiye kutazabishobora ngaho reba ishusho ryawe umve na sound yawe ugereranye n'ibiganiro by'abandi bantu bashyira kuri YouTube wumve still intambwe yose uteye aguca intege nta hantu na hamwe ushobora kugushyigikira ariko se njye nkibaza wenda nkawe Karenzi wenda ku bantu bameze gutyo biterwa n'iki kubera icyo umuntu ashobora kugira umutima wo kumva yuko ibyiza byongerirweho ariko ntibigere kuri mugenzi wawe wenda mbere uranyihanganiraho gatoya hari ikintu uvuze hari n'ikindi nanone kigaragara iyo agusenye ariko akabona urakomeje atangira noneho hari n'uburyo atangira kugenda akajya anyuza no ku nshuti zawe cyane agenda guteranya nazo ibyo nabyo ni ikindi kintu kikwereka umunyeshyari yego n'ubushize ahubwo twanabigarutseho tuvuga ku kintu kijyanye no kuba umuntu yatera intambwe runaka noneho nyine abantu bakahita bagira complexe d'inferiorite yo kumva yuko asigaye yiyemera nanone asigaye aca kuri YouTube dore ntakivugisha abantu ntagihamagara abantu none dore yabonye akazi asigaye yambara ipantaro nzima none dore asigaye yifunga nta gutyo kubera iki still n'ubundi bigaruka muri cya kintu cy'iki cy'ishyari kuko wa muntu yageze ku bintu wowe utatekerezaga ko yageraho kandi yageze ku bintu nawe wifuza kugeraho ariko bigoye ko wabigeraho ugahita wumva yuko byanze bikunze nimba ibyo bintu yabigezeho nyine nta kuntu atari bukwiyemereho tu kubera cya kintu cy'ishyari ufite mu mutima wawe noneho tukahita dukomeza umbwira uburyo icyo kintu umuntu ashobora kugira umutima umeze gutyo biterwa n'iki aho ngaho wenda ikintu cya mbere kibitera kenshi mpamya ko ni imyumvire ni imyumvire ariko nanone ishobora gukosoka itari kamere umuntu wenda se umuntu yavukiye muri uyu muryango n'abazamukomokaho bose bazagiye ni imyumvire mfite ishobora kuba yakosoka mu gihe runaka ariko noneho kandi kizabikwereka nanone ntabwo uzasanga hari n'abantu beza ukora ikintu bakubwira bati kuraje kabisa hano wabikoze neza kugezaho abandi bakanagusapotinga ukamutera inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko noneho kuri wa muntu we ikintu cya mbere kibimutera kumva yuko yakagombye ibintu byose byakamujeho cyangwa se kwikunda ni ya myumvire aba yifitemo ubwe yo guhangana ariko wenda bishoboka ko aramutse abonye nk'umuntu ushobora wenda kumugira inama cyangwa se akabona nk'amasomo amwe n'amwe ajyanye wenda n'imibanire y'abantu ishobora kuba byahinduka rero kandi n'iki kiganiro tuba turimo ni n'icyo tuba tugamije n'ayo masomo tuba tugira ngo duhereze abantu kubera yuko iyo ugarutse nanone usanga nta cyiza cy'ishyari n'ubundi fayinali wa muntu ugira ishyari usanga nta nshuti agira ushobora kumufasha ikintu runaka se cyangwa kumuha serivisi runaka ibyishimo kuko njya mbwira abantu nimba
Valence ari inshuti yanjye agatera intambwe runaka ngomba nshobora ngiye no kubiserebretinga kumurusha kuko hari amaboko mba mbonye mu kintu runaka supose nk'urugero nimba Kassim ari inshuti yanjye akaba ari umukameramani sibyo ahantu hose nicaye icyo kintu ngomba kukishimira kuko mba mvuga ngo ikintu cya video cyose nzakenera mfite umuntu wakinkorera wanjye wagikora nk'uwikorera atari byayo nimvuga ngo azankorera ibintu bibingiki uvuga ati ni umuntu wanjye nubwo atanyoherero atashyiramo wenda inyoroshyo ariko ikintu azankorera nzaba nizeye ko ari cyiza kuko azaba yakinkoreye nk'uwikorera nimba ufite inshuti yawe y'umuganga cyangwa se n'umudogiteri uzaba witeguye ko nurwara cyangwa ukarwaza uzaba ufite umuntu wawe uzagenda usanga ukizera yuko ari wo gukurikirana noneho ukibaza nk'umuntu noneho ubona inshuti yiwe yateye intambwe mu kintu runaka agahita avuga ati buriya se bageze ngo azongera kumvugisha urumva nimba yaraguhamagaraga ntiyongere kuguhamagara nimba yarakuvugisha ukabona ntashaka kukuvugisha akagenda kuvuga nabi ubundi ubona uwo muntu we byamworohera gutera imbere ntakubeshye njye byaranshatse byaranshatse kuko kenshi usanga nk'urwo rugero wari utanze ngo ese runaka azongera kumuhamagara usanga kenshi ari wa muntu ubanza agahita ajajinga mbere agahita yumva ko wa muntu atazongera kumuhamagara kubera ko amaze kugera hejuru ntago azongera agahita ajajinga tu ariko mpamya ko mu by'ukuri ntabwo ku rundi ruhande wa muntu umaze kugera aho agera we ariko wabitekereza ahubwo nibyo nakubwiye nti ni ya myumvire yo kumva ko umuntu niba ateye imbere hari uburyo bwiza mu by'uko ntabishakaga ko atera imbere bigahita ari byo noneho binakurura cya kintu cyo kuvuga ngo ngo ndabizi ngo uyu nguyu n'ubundi ngo ageze muri rwa rwego ngo buriya ngo ntazongera kumpamagara cyangwa agatangira no kugutega iminsi noneho atangira no kujya muri ba bagenzi bawe n'inshuti zawe ngo dore runaka yari agushyashyariza babyita gushyashyariza dore kabayiza yari irase mwarabibonye ejo naramuhamagaye kuri telefone ntiyamfata atangiye kwirata muri atangiye kwiyemera uzamucunge uzagire gutya na gutya kandi buriya hari ikintu kibi nabonye cy'umuntu uzi yuko umuntu aza akakubwira undi nubwo icyo kintu nimba umuntu aje akambwira ngo uzacunge kasi mu buriya ngo n'indyarya nubwo waba uri kumwe uzamucunge ntikizanabikwereka ngo ikintu cyose uzamubwira azaseka ngo nta kintu uzamubwira ngo ajye kontre yawe ngo ni ukugira ute se abashaka ngo kukuruhanga banabyumva yuko bitazakora uzi yuko umuntu akubwira icyo kintu noneho koko wazajya unabireba ukabona nibyo ofete nyine ashaka atabyewe ntaguciye mu ijambo ashaka we zose ari butange kugira ngo abantu baze kumwizera niba bazi ko nyine Kassim akunda kwisekera mu bintu byose kandi inshuti ze zikaba zimuzi baravuga ati akoze iki icyo kintu avuze aricyo koko buri gihe iyo tuganiye aba akunda guseka ashaka ni nk'ibivumbikisho bivuze kumufasha mu buryo bari bumwizere ni fagiti ni fagiti niyo mpamvu rero njya mbwira abantu akenshi uzasanga n'abo bantu bagira ishyari nibo bantu usanga ari n'abanyamakuru akumva buri ntambwe umuntu ateye agifiteho komenti akumva buri kintu umuntu akoze agifiteho komenti kubera iki ntabwo ari umuntu ushobora buriya uzareba nk'iyo umugenzi wageze ku ntambwe ikagushimisha wumva nta n'ikintu ufite cyo kubivuga ubura n'ikintu umubwira uramubwira se ndamubwira kongaratiresheni ukumva ibyishimo ufite nta n'ubwo kongaratiresheni inahagije ukayivuga byo kuyivuga ariko ukumva wabaye egisayitedi birenze ukavuga ati wenda imana yo yonyine wenda ikomeze guteza imbere n'iki n'iki ariko uzacunge nka ba bantu b'abanyeshyari niwe ubona site umuntu yateye intambwe runaka ariko ngo mwabibonye ngo ibintu ngo byabaye ukumva atangiye kubigiraho amayide kandi atari ibintu bimureba atari ibintu wenda byo kuganiraho nimba umuntu se yabonye digiri n'urugero yagize graduation ni n'iyihe komenti uri bushyire ariko ukumva umuntu yabigize inkuru ibaye nka sitori y'icyumweru kuko ngo umuntu ngo ajye gukora graduation ngo yambaye urukweto rushaje kuri iyi urumva umuntu yiboneye diguri ye ariko ugiye gukiritisayizinga imyenda yari yambaye ngo yari yambaye ko mwabonye mu buryo buriya koti koko muzi yuko buriya koti utararijyana gusenga ku cyumweru n'iki urumva umuntu yiboneye urupapuro ruhamya yuko umuntu yize neza n'ibintu yambaye ajya kurufata nta hantu na hamwe ushobora kubihuriza ariko ukumva umuntu yabigize sitori wihereka kabone niyo yaba nambaye nabi
umisa yambaye na umisa ari ku bushobozi bwe bwa hari formule se yo kujya gu njya mbaza abantu bundi hari formule yo ivuze ngo nimba umuntu afite ukorambara ikote nge nambaye ishati yanjye na jeans iyo nashyiramo na surprise nkagenda kwa padri nkamubwira ati nsezeranye yabyanga umpamburega buri wese ntabwo uzabona abantu bose bagiye nk'umumisa n'urugero bambaye imyenda ntabwo bose babambaye imyenda imwe yambaye ibi undi yambaye style undi yambaye iyi bivuze ngo buri wese yambara ikintu eyi bitewe n'ubushobozi afite cyangwa se bitewe n'uko abishaka n'uko abishaka none se reka mubwiye ubu ngiye gusezerana kumurenge cyangwa ngiye mu rusengero nambaye gutya nambaye wavuga ngo nuko nabuze ubushobozi bwo kwambara ikote nshobora kuba nanarisize mu rugo ikote none ariko umunyeshyari mbonye ahita avuga ati ariko abantu bagiye bakora ubukwe bafite amafaranga umuntu yambara ikote ishati izinze amaboko ngo agiye ngo gukora ubukwe ashobora kubigira big deal ikaba story y'umwaka niyo mpamvu nabwiye abantu urumva niyo mpamvu nabwiye abantu ndababwira nti njyewe mu bukwe bwanjye nzatumira abantu bakeya kubera iki nzatumira abantu bakeya kubera ko ubukwe bwinshi nagiyemo usanga nta muntu n'umwe uba yaje yishimiye ibirori ajemo ahubwo usanga benshi baba bameze nk'abanyamakuru cyangwa se bameze nk'ingenzi ugasanga ari kuvuga se uriya mukobwa yamuciye uriya muhungu se yamuciye wabonye urukweto yambaye asa ruriya rukweto si urushinwa wabonye ikote nta koti rirashaje buriya iyo ashaka koti gashyashya ndashaka koti gashyashya ziriya kanzu ni iza kera kuko ziriya kanzu bazambaraga muri 90 none turi muri veni iriya kanzu niyo yambaye ugasanga ni ibyo nanga ibiryo ni bikeya nanga ibiryo birabishye mu muntu wabatekeye abatekeye na ugasanga nk'umubana ijana batumiye 70 ni ibyo bibereyemo cyangwa wenda nka 30 nibo bantu babaye egisayitedi batari kureba n'ibyo badafite n'umwanya wo kureba bari egisayitedi ko umuntu yakoze ubukwe ariko abandi ni kiritike oya kenshi uzanasanga hashobora habonetse nawe 30 ugasanga ni nk'abantu babiri cyangwa umuntu umwe bateye uwo mwuka mu bandi bakabavura umuriro bakumvisha uburyo kibenda ubukwe ibiryo ntabwo byari biryoshye cyangwa se bati dore imitegurire n'ibiki noneho bitewe n'uko abantu burya hari abantu bagira umutima woroshye cyangwa se uhita wumva ibintu vuba bigahita nawe bibafekita bakagendera muri wa murongo wa babandi ariko akenshi ujya mu bukwe ugasanga umuntu ufite amatsiko ngo yo kubona umugabo we ufite amatsiko ngo yo kubona ngo umugore we yo kureba uko araza yambaye uko asa umeze ngo buriya ngo uriya muntu ngo kwe ngo yamuhisemo areba he ugasanga utuntu nk'utwo tuba mu bantu ariko njyewe akenshi nkunze kutwita utuntu duciriritse ari ibintu urujya icyongereza gikunze kutuba hafi ari ikintu bita kureba ibyawe ku mayendinga bizinesi zawe kubera iki ushishikajwe no kureba uburyo gahita atambuka uburyo yambaye uburyo arya uburyo akora gahunda ze wizeye neza ko ibyawe wamaze kubishyira ku murongo ku buryo ufite umwanya wo kujya kureba iby'abandi nicyo kintu njya nkunze kubwira abantu byibura urabanza ushyira ibyawe ku murongo ubone kujya kwita ku by'abandi nawe n'ibyawe nturabisetinga ku murongo ariko ushishikazwa no kureba ngo ariko mukase umuntu uriya mu bundi ukwezi kimwe ubundi gatarongora kuko amafaranga yayabonye ngo arabura iki mbese nawe wayashatse byibura wenda urambabarira aho gatoya ntabwo nciye mu ijambo ariko kenshi wari turi kuganira ni free talk uzasanga n'ubundi wa muntu uhora aba muri ibyo ngibyo we ahora muri ibyo umunsi ukarinda wira atarabona umwanya wo kwitekerezaho cyane noneho we ngo atekereze ku ruhande rwe ashaka ikintu we cyamuzamura nawe aba yagera kuri ya revo yisumbuyeho wenda iyo yifuza abirebeye ku bandi agahora areba ku by'abandi akabura umwanya we wo kugira gute wo kwitekereza ugasanga umuntu amaze umwaka ari umushomeri ariko akaba ari we muntu wa mbere ukugira inama y'uburyo amafaranga ukorera ari make kandi nayo atayakorera ariko ngo umubwire ngo ari akazi ngo ukorere umusaruro iki n'iki kandi we nta n'igihumbi afite mu mufuka ariko akakugira inama y'uburyo amafaranga ukorera ari make ati kariya wakaretse ugashaka akandi kazi urambwira nshaka akandi kazi we warakabonye ni ikibazo muri makeya impamvu tuba twanaganiriye ku bintu nk'ibi ngibi n'abantu baba badukurikiye bajye babimenya ntabwo ari uko twebwe ibyo bintu biba bitaturimo si byo twe tuba tumeze nk'abantu bari kwibutsa abantu badukurikiye ariko ujya ufata umwanya wo gutekereza kuri iki kintu ngo nawe witekerezeho wirebe
menye uruhandu hagazemo nimba uri umuntu rwose wirirwa wita ku bandi yambaye utya yari utya yagenze utya ameze utya utabona umwanya wo gutekereza ku bintu byawe no kubikoraho no kubyitaho nawe rwose hari ukuntu mbona hazaza hawe nahabona neza sibyo ugasanga umuntu yirirwa yicaye ku muhanda areba ngo Valence atambukanye na kanaka agarukanye na kanaka niho handi uzagera nko ku muntu ukumva ari kuvuga ariko ngo bari abantu ngo mugenda nawe uko mbona ngo ari abantu maze bagiye gufata umwanya wo kumenya abantu bose tugendana ukibaza umwanya uwo muntu yawubonye gute bikaguca ugahora arekereje ko umuntu atambuka ngo amuvuge ngamuvugeho kandi amuvuge kubibi ntavuge ko byiza abantu nyine usanga n'abantu b'abanyeshyari n'abantu b'abanegativisti kugira uzamwumve yavuze ikintu cyiza ku muntu ni ibintu biba bikoye urumva umunsi umwe nigeze kuguza umuntu amafaranga ndamubwira ati nguriza amafaranga muhe n'akabazo nzakwishyura uzanyishyura se ngo wowe ugira amafaranga none se nimba nkugujije amafaranga wangurije mbura ayo kukwishyura kugira ngo wenda nshyire muri klasi y'abantu batagira amafaranga uzanyishyura se ngo ugira amafaranga uri kumva nk'icyo kintu ntazi umufuka wawe ukureshya oya nubwo wenda naba ntayakurusha urumva ariko nakugurije kuko nzi ko nzabona ubushobozi bwo icyo ngicyo cyo ntaribwo ugomba no kujya kugutinda nimba nta mafaranga ngira rero ntera inkunga umbwire ngo ndaguhana ndabizi nta mafaranga ugira ntuzanyishyure aho ho wenda nakwita umuga ariko ntugurije ntuzanansubiza yego cyangwa oya ngo uzanyishyura se ngo ugira amafaranga urumva nyine aho ngaho ni ukugira ngo aguce intege cyangwa se agusuzugure noneho muri ya kamere ya muntu nawe uhite wivumbura uvuga ngo ntarasuzugure ufite abagamije kugira ngo we akurakaze atume noneho cya kintu ushaka kitari bugerweho ariko nyine ibyo byose ntabwo mu mibanire ya muntu ntabwo ari ibintu tuba tugomba kwakira muri sosiyete ngo yarabyakiriye nimba ufite n'ubushobozi buri hejuru gerageza umenye uko ugomba kubana n'abarusha ubushobozi umenye uko ugomba kubana n'abakurusha ubushobozi ugasanga umuntu ari aho yishimiye guhora hari abantu hano hanze tugana ku musozo hari abantu hano hanze usanga ashimishwa no kuvuga ngo njyewe mfite amafaranga Valence nta kazi afite nta mafaranga afite akumva yakugira nk'umupampe we nimba yicaye ahantu ari kunywa Valence nzase tukarisoma nimba yicaye ahantu ari kurya wasanze hasi nkakugurira ibiryo nimba atembereye ahantu waje tukajyana se ko ngendi bukwisharije ariko ukabuta akaba byibura atanareba yuko nta n'igihumbi ufite akemera kukwishyurira moto ikuzana n'igutahisha ibyo urya n'ibyo unywa akabyishyura ariko akaba atanaguhereza ibihumbi bitanu ubyibura akina yatwara ku mufuka kandi arabizi ko uba geto arabizi ko nimba wibana ufite n'inzi nyinshi ufite ibintu byinshi uri bukenera akemera kuba yagusipendinga aho veni mu kurya no kunywa n'ibiki byo akataguha ibihumbi bitanu ngo bibike akaba yakugurira icyo ushaka ariko mu by'ukuri akaba ataguha n'igiceri cy'icumi reka akaba atakigura nibirangirira aho ngaho ufata icyo ushaka ugende ariko apana kugira icyo nguhereza wenda se utege cyangwa se ukora ikintu kimwe no kugutegera arakwishyurira ariko nyine akumva biramushimishije nyine kuba gufata gutyo nk'ipiye wagutwara uko ashaka gutyo kubera ko afite amafaranga abo bantu bari uwo muntu iyo abonye nawe ugize ubushobozi ku buryo utamubwira ngo ngo turisome ku buryo nawe ufite izindi mapu zawe izindi gahunda zawe ku buryo nawe atagutwara nk'uko abishaka niyo handi atangira kugenda agira icyo avuga ntabwo rega abanyeshyari ntabwo ari abantu badafite ubushobozi cyangwa se icyo ni umuntu wese ahita avuga ngo mwamubonye ngo ejo bundi ngo sinamutwaraga ku ikofi ngo none dore aragafashe nta kinyikoze ngo yibagiwe ahantu namuvanye wamuvanye se wamwishyuriye inzu wamuvanye se wamuguriye ipantaro kubera ko wamuguriye icyo cyayi ukamugurira izo nzoga ukamuha ibiryo mugasangira mugasohokana ngo aho wamuvanye hese niwe wamushakiye akazi rimwe na rimwe abantu ntibakajye banibeshya ku bintu ugasanga ku mugani umuntu n'utwo tuntu yirirwaga kwirukansamo yabona wimereye neza ngo abantu ngo bibagirwa vuba ko ubu ngo yibagiwe ibyo namukoreye wamukoreye iki se byibura wamwishyuriye inzu amezi abiri
iyo yabaga ari kuri Strago ya nyiri byondo wamufashaga urumva rimwe na rimwe rezo ukajya twibeshya yarango tunanzura kuri iyi ngingo hari n'inama nawe ufite wagira nk'abantu bateye gutyo bagira umutima w'ishyari utajya utuza bahora baturatuye kureba ibintu bibi ku muntu kutifuza yuko umuntu yagira intambwe nziza atera urakoze kubuzanya ku kantu k'inama burya kenshi wenda njye mvuga ku giti cyanjye ntabwo njya nkunda kujya kuri kote y'abandi ngo mvuge ngo gutya na gutya ariko njya ndeba nk'iyo wenda nk'umuntu afashe umwanya wo kuritika ku bandi gusa we byanze bikunze nta mwanya wo kwitekereza aho bazabona ariko nibura byaba byiza wa muntu agerageje agafata umwanya akitekereza akavuga ati ese ko mpora nenga abandi kuri ibi njyewe nibura ku giti cyanjye njye ndatunganye mpagaze gute ese mbaniye gute abandi ese noneho ibyo ngibyo namara ku identifyinga ibyo bintu byose akitekerezaho bizanamufasha noneho no kuvuga ati byanze bikunze birashoboka ko hari abantu bangamira birashoboka ko nanjye ntari shyashya noneho bitume urumva yatangiye gufata umurongo kwanza ni fondasi yatangiye gufata umurongo wo kuvuga ati asanze atari shyashya nawe noneho agiye gutera intambwe yo kugira gute cyo kujya yiha umwanya agaha n'umwanya noneho n'amahindi ye ikabasha kuba yatekereza ku kintu kijya mbere cyane ikindi twamwunganiye twabivuze yuko twaje gusanga ishyari ni ukwikunda ni ukuba selfishness bityo umuntu wikunda wirebaho uhoraho yirebaho igihe cyose no kugira ishyari biba byoroshye rero ikintu nasaba abantu ejo ku mugani utazasanga kwikunda kwawe kukuviriyemo no kuba umunyeshyari twikunde ni byiza ariko nanone mbere y'uko ukorera umuntu ikintu ujye ubanza wishyire mu mwanya we wenda ntumurebeho ariko wishyire mu mwanya we nimba ugiye gukorera ikintu mugenzi wawe urebe ngo se iki kintu ngiye wakinkoreye nabyakira gute numara kubona uko wabyakira ujye wibuka ko uwo muntu nawe afite inyama n'amagufa nawe ava amaraso nk'uko nawe yava ujye ubona uko nawe ari bubyakire bizahita bigufasha kumenya icyo ugomba gukora n'igihe ugomba kugikora tuvuge n'urugero ugasanga nk'umuntu hari nk'abantu bajya bagira akantu ngende nacyo kintu ngiye gusozerezaho ugasanga abantu baricaye bari kuganira sibyo buri wese ikiganiro barimo cyashyushye bari guhererekanya ibitekerezo mu by'ukuri buriya nk'iyo umuntu ari kuri telefone ari kuvugana n'umuntu ari ukuntu aba ari kubangamira abantu bari kumwe nawe ugasanga umuntu muricaranye mwarimu uri kwiganirira amaze iminota icumi ari kuri telefone avuga cyane kandi abicayemo hagati ku buryo muvuga nimvuga ndamusakuriza ukumva nyine byanze bikunze kandi umuntu uri kuri telefone uba wumva nuvuga uri mu muderanje cyangwa se n'uwo bari kuvugana ukumva ibintu murimo kandi bitari ngombwa noneho ukibaza nk'uyu muntu byibura aba yatekereje ko yicaranye n'abantu aba yumva se abantu aribo bari bumuhunge akaguma kuri telefone cyangwa aba yumva aribo wagakwiriye kubajya ku ruhande akabareka bakaganira nawe akajya kuri telefone n'utundi tuntu twinshi umuntu yagenda agaruka mbere yuko ukorera ikintu abantu ubanza wishyire mu mwanya wabo bizagufasha kumenya uburyo ubana n'abantu impamvu twagarutse ku kintu cyitwa ishyari ni uko ni kimwe mu bintu usanga bikurura umwiryane hagati y'abantu n'abandi kandi bidafite ikintu bishingiyeho ugasanga tu kubera yuko wenda agahita asigaye yibereye kuri za ramagazini bamuhaye akazi asigaye akora ibiganiro ugasanga n'ukimuvugisha ngo yarirase kandi iyo umuvugishije aragusubiza iyo umusuhuje aragusubiza ariko kubera ka kantu k'ishyari ko kumva yuko nawe hari iyindi sitepu yateye ukahita wumva abaye nk'umuntu ugiye kure yawe so tugerageze kwirinda ibintu by'amashyari n'iki mugenzi wawe ateye imbere nawe uteye imbere kubera yuko intambwe mugenzi wawe ateye niyo ngo nimba hari inyungu ngize nawe iyo nyungu yanjye kugera rega nubwo nakubwira ngo mu icupa uburiye kuri ya mafaranga yinjije si ibyo yumva ntayinjije nta kintu uba ubonye rero twiga ikintu cyitwa gushyigikirana ushyigikira inshuti zawe nazo zigushyigikire ni icyo ngicyo urebye muri iki kiganiro twari tugamije ntabwo ari ukuvuga ngo ishyari n'abanyeshyari twari tugamije gukangurira abantu yuko bagomba gushyigikirana kuko ishyari n'ubundi mwabonye ko riri ku kintu cyo kudashyigikirana
kumva yuko mugenzi watatera imbere ngo mube hafi. Kora subscribe tujye tubana no mu bindi biganiro byacu hano kuri Zaro Magazine TV n'ubundi ni talk show tuba tugenda tubakorera ku ngingo zigiye zitandukanye. Vale wakoze cyane. Wakoze cyane. Nawe utaha mu kindi kiganiro tugenda tubisasana. Sawa.